Batari bari gukora, ni mu gihe batari bari gukora. Noneho reka. Oya, ni mu gihe batari bari gukora. Ntabwo bari gukora. Ntabwo bari bari gukora. None se umuntu utishoboye Muri lockdown nyine. utishoboye Perezida ashobora kuvuga ngo Abatishoboye nyine leta yari Perezida kubibakura ashobora ko nyine kuvuga oya byaba utabishaka no se kereka yuko ari ngombwa. None si iyo umugore y'umugabo Babyara. Ishaka yabyara. Ariko kuko baba ari ingumba. Naho rero nyine nawe abikora atazi yuko umuntu biracamo. nyine iyo umuntu ashaka Ariko nyine ni kubyara gumba ishobora kubikora bigacamo. Ku mashuri sigo kugira ngo umunyeshuri cyangwa umwana abuzwe uburenganzira bwo kwiga biba byaturutse ku bukene bw'ababyeyi, sigo? Nyine nibwo bukene. Nose urajya mu ishuri nta minerval uzi ngo ngura irava? Cyangwa Yava kuri leta zibariye. Nyine minerval ni ikibazo. Ariko n'igi Urigomwa ujya ku Hanyuma, ishuri nabwo urajya ibyo. Iyo leta y'uri kuvuga bikurane abantu bose baramutse bameze gutya, iyo leta yatera imbere cyatera inyuma? Nese iyi leta yo yiyoboye ubwangu ku buryo yashaka ahantu ikora ku buryo abantu bose baratera imbere. Happy man. Gute sinose? Ese ko wabonye ko corona yaje? Wabonye corona yaje? Oya. Mbaza nkubaze. Mbaza. Murumva nyine impande n'impande ngo hari abana batiga, mubyumva ku maradiyo mukabureba no ku mateleviziyo. Ni iyihe mpamvu bitera? Ibitera ni uko Bishobora guterwa n'ababyeyi be. N'ababyeyi batize. Ntabwo bishoboka. Birashoboka. Hari n'umuntu uba warize ariko yinywera inzoga ntabihe agaciro. Wapi, niyo wasinda ariko Ntabwo ariko wakwibagirwa ureba ko ngo ayo wize. mafaranga amafaranga yo nsinda. Urabitekereza. Njye hari ingero nzi mu buzima busanzwe, umwana ajya gusaba papa w'ikaye akamushota umugeri ngo mve imbere bitewe n'uko Icyo gihe ntaba yarize. Ubundi impamvu abana hari igihe abana batajya mu ishuri biterwa n'ubujiji bw'ababyeyi baba batarize. Usanga umubyeyi Hari iyo igihe iyo kuri ari umubyeyi- guhinga ari gukorera Hari igihe uduceri, umubyeyi uzabwira umwana we, umwana wanjye jya gukorera yiga uduceri afite ubuzima. intego nawe yo kuzaba nka perezida ntabigereho. Rero umwana we yamubwira ngo ashaka kwiga, amubaza wese ngo uzabona ntagezeho ngo uzaba undushije nk'icyo kibazo nayo. Hari n'umubyeyi rero umwana aramubwira mama nshaka kwiga, umubyeyi akavuga ati ngo ngurire amakaye, umubyeyi akanga akavuga ati mwana wanjye ngwino tujye guhinga ubundi mu ishuri uzacura iki. Cyane Icyo rwose. rero Ibyo rero bigatuma bigakomoka ku mubyeyi wiwe utarize. Oya, ati Hari gute? Hari n'umubyeyi uba n'uwarize ntabihe warize ariko umwana yaza kumusaba ibikoresho yasinze akamukubita. Icyo ni icya mbere. Uwo rero uwo ntabwo aba yarize, uwo ntabwo aba yarize. Oya, Umuntu akaba yarize wize. ariko inzoga Umuntu zigatuma wize atabikora. aribaza ngo amafaranga Ubundi ariko njyewe ntayakure. mbonaga ubundi njyewe mbonaga kugira umwana abuzwe uburenganzira bwo kwiga mbona byaturuka ku babyeyi. Cya mbere nta bushobozi aba afite umubyeyi we, cyangwa se akaba yanarize ariko ibitekerezo byaragiye mu anywaga nk'inzoga. Kuba nta bushobozi bwo ashobora no kubisaba leta ikamufasha, ariko ibyo byo kuvuga ati ngo umwana nturajya uramubuza kujya kwiga. None se Cyangwa se leta oya n'umwana kuvuze leta bikamuturukaho. Leta yakwishyura guhera mu wa mbere primaire ikakura. Kuko leta arega leta we oya Hari igihe ko ari nyine- abadubura, leta iravuga ati muve mwana ntacyo mushoboye. Ababyeyi baba bumva ko abana bo batakwiga ariko bafite ibabaza ubushobozi. ibibazo bafite Leta yajya ikabafasha. kugufasha ufite ubushobozi. Leta igushakira umwanya ku kigo, ntabwo ikugurira amakaye. Cyane rwose. Ni gute umubyeyi yanga ko umwana ajya ku ishuri? Si ubujiji kweri? Si ubujiji? Oya. Ni ubujiji. Hari igihe Ni ubujiji. biterwa Aba yarize atarize ni Ni ubujiji. ubujiji. Ni ubujiji. Ati gute? Nose aba afite impamvu y'ibimutera. Iyihe si ni iyihe Nyine iyo mpamvu? mpamvu ni bwo bujiji. Nibyo. Wananyaruka ukanabwira n'umuyobozi kana ntuzi ufite Ko bakagufasha. leta kwiga ifasha abantu b'abakene, ni gute we Wowe itagufasha? atajyayo? Noneho cyane cyane mu mashuri. Ntabwo ari Ntabwo aba ari ubujiji. Ndagushyigikira. Hari igihe wumva ko umwana watakigwa bitewe n'uko nawe utize. Nyine ubwo ni bwo bujiji. Nyine ubwo nibwo bujiji bwo kugendera ngo Abatari ugende muri ubujiji izo se? muryango wanjye wose Nibwo nagomba bujiji. kwiga. Abatari ubujiji ugize amafaranga yajyanye mu nzoga, ubwo si ubujiji? Cyane rwose. None se kuba uri kwigurira mu yo wakoreye. Hari ubwo umwana wawe yagukoreye. Niyo mpamvu rero ndi kuvuga ati None si iyo umwana iyo umwishyuriye ishuri, akiga, ukeka we ko ukomeza, iyo arangije ukomeza kumutunga mu rugo, cyangwa nta kintu cy'akamaro ajya yigirira Nyine urugo? hari igihe None se ko aba atarizaga Ushobora akigirira? kumwishyurira, Ko aba yarakigiriye we ushobora atarize. kumwishyurira Ingendo akabona yindi iravuna akazi man. afite. Hari igihe ushobora kugenda ngo nanjye uriya ntabwo yigeze yiga kandi afite amafaranga. Dore nka Matiyasi ntabwo yigeze yiga ariko afite amafaranga. Ariko nose nawe wagendera nanjye ngo uriya ntago yize, ngo uriya ntago Kera yize kandi hari afite amafaranga. Nuko Nyine nawe rero, nyine nawe ugenda kugenda ingendo Ni ukajya ku ubujiji. ishuri, ni ubujiji. Ntabwo ari ubujiji. Ni ubujiji. Butabujiji. Ni ubushobozi buke bw'ababyeyi. Buriya Ubushobozi umubyeyi kandi yakanga ko Ubushobozi umwana ntabwo yiga akaba ufite. atari ubujiji. Oya, nta bushobozi ufite. Utashye nimugoroba, reka ngo utashye nimugoroba, ubwe papa ya mama kayagukubise umugeri yanywereye. Nyine ubwo nibwo bujiji bw'uwo mubyeyi. Nyine ubwo nibwo Ubwo bujiji bw'umubyeyi. Ubwo ni ubujiji. Oya, ntabwo ari ubujiji. Ni ubujiji. Ubujiji gute? None se inzoga ko ziba ziri ku mukoto waba bari kwikotora? Niyo mpamvu Nyine rero ni yuko azi Nyine umwana. ubwo nibwo bujiji akora bwo kujya Ni kunywa ukubera icyo inzoga kandi wemeraga azi ko ko izo nzoga ziramukontorora. zibukontorora. Ni ubukene. Ni ubujiji. Ni ubukene. Reka mubwire ukuntu ari ubujiji. Nese nyine ubukene rero umenye ko ufite ubukene wabibwira igihugu kikagufasha. Ubwo rero kumva nangaha haturuka ubujiji, ukumva umuntu ngo ni umukene yanze umwana ajye ku ishuri. Hari igihe ubura uburyo bwo kujya guhinguka imbere. Ubibura ute si ububura? Nose ukeka ko Ni ubujiji. mudugudu ko ya Ubwo nibwo mudugudu ukeka ko yakure ko yafata ikibazo cyawe utamuha Utamuha. Utamuha akantu, niyo mpamvu tuvuga ko ari ubukene. Oya, ni ubujiji. Ubwo bujiji. Dore reka Ubwo nkubwire, bujiji sibyo? buvuye. Reka nkubwire, Ntabwo. ukeka ko wajya Impamvu ku ugiye karere. kigira ko ari ubujiji, wagenda ukabwira perezida ngo ufite ikibazo ntagikemure. Mwahuriye. Mwahurira he? Mwahuriye. Mwahurira. Itike nawe wabonye yo kujya kumubwira. Yegora. Abanyamakuru babereye iki? Abanyamakuru ubwiza ni upfa guhamagara abanyamakuru ngo baze hose. Wowe uhamagara umunyamakuru ugahita. Ariko nyine hari nimero z'abanyamakuru nko kwa kundi. Example. Nko kwa nimero kundi. z'abanyamakuru. Wabwira nka Zigwa. Nubwo Ikibazo yavuga ntabwo ngwino, ubujiji. ariko Njye mbwira nziguye. Ni ubukene man. Ni ubujiji ahubwo. Ni ubukene. Reka nkubwire, sibyo? No umwana wawe ubonye ikiraka cya mu gitondo, ubonye ikiraka, wenda ubonye ahantu urakura 1000 cya saa sita, ubonye hari amaturo abiri, ngo umwana ngo agiye kwiga kandi aho hari ikiraka kirabiriza saa sita. Umwana niba atari ubukene, umwana avuye ku ishuri, araje agumye mu rugo, inzara iramujya, agiye kwiga inzara iri kumujya, se ubwo azafata iki? Nese leta ibereyeho iki? Iki leta si yakwishyura ibyo kurya? Baravuga leta. Iyi ngo nyine Leta ifasha leta ni uwifashije. umubyeyi. Ni ubukene man, mujye Ni ubukene, mubyemera. man. Nose kuba ufite ubukene bivuze ko uragira. Ni ubukene. Nukamubwiye ukuntu ari ubujiji. None gutya wenda tuvuge nk'uko Sama avuze ati ngo umuntu w'umukene ngo afite kubona ikiraka cy'icyatanu, ngo akabwira umwana Cyane. ngo akajya kugikora. Rero aho ngaho ajya kugikora yishimye uwo mubyeyi. Cyane Ariko rwose. nyine n'aho ngaho No. akajya akabwira leta ikamufasha ikamushyira umwana mu ishuri, urabona ko leta nyine yasize Kurimushyiramo byo yajyayo. Bisaba ifaranga. Ibyo yajyayo, ariko se yajyayo yagaruka akajya iki nimugoroba? Akagiye ayo mafaranga y'uwo mugore iyo mama we yagiye gukora Yagiye igihe gukorora cyatanu. niyo Icyo cyatanu si ni murakijyaho muri bangahe? Ni muri babiri. Amakaye y'umwana. Sido ufite abana umubyeyi afite abana bakiri batoya, uwo ni wowe mukuru, niwe wakagombye kujya kwikora ayo mabuye. None Reka ugiye mbwira aho ku ishuri. ubwo bujiji bw'ababyeyi buturuka. Uwo mubyeyi rero iyo yanze kuvuga ati reka nkwere cyane mbone uko umwana yiga, ubwo nibwo bujiji bwe, cyangwa akavuga ati ngo ntarakora cyane ngo arashaka icyatanu. Nose kaba atarize yamenya gute agaciro k'inuza? K'ishuri. K'ishuri, kaba atarize wamurenganya? Yakamenya. Wapi, yakamenya uti? Nyine nibwo bujiji bwe bwo kutaka bwo kuba atarize. No si ubujiji kuba atarize nibwo Bivuze bujiji ko ari bwe. injiji. Nyine nibwo Oya. we niho haturutse ubujiji. Ahubwo Ntabwo avuga ati ubujiji. ahubwo nawe nibwo yagiye. Ntabwo Oya, ubujiji. kuba atarize niho haturutse ubujiji bwo kuvuga ati ntabwo arajyana umwana we mu ishuri. Niba ariho byaturutse, ariko si wowe wabikoze ubishaka. Ntabwo Niyo myumvire ye, niyo Nyine nibwo mifsiri. bujiji bwe, nibwo bujiji. Ni ubukene ahubwo. Byaturutse ku mukene. Umuntu umubyeyi we yanze kwiga, uri kumva? Yanze Leta kwiga si irakurihira, kubera dore ubujiji. sibyo? Nyine nibwo Leta bujiji. Umva nkubwire, leta irakurihira. Leta irakurihira, ikwambike, iguhereze ibya saa sita n'ibya nimugoroba, Ntabwo byashoboka. imyambaro, ibyo byose leta byose yakwitaho. Ntabwo yabigukorera byose. Nubwo leta yabishyiraho, ukeka uko se ko ari nta nyebebe zibahora zose zabiguha? Oya, ntabwo. Ni ubukene mwana. Ntabwo ari ubukene, ni Ni ubujiji. ubukene, ubujiji si bwawe. Ubujiji. Reba uwo mubyeyi rero uko atari Nuko kwizigama, leta ari kuvuga yabona ati itabishoboye, umwana azaba yamufasha rimwe, yamuhereza n'umushinga akajya awukora. Cyangwa akamuha akarema akajya Umushinga guhinga. Nyine ntaho nyine agomba kujya guhinga akabona ayo mafaranga, no se yajya ku ishuri gusa. Kugira babone n'uburyo bwo kumutangiza ishuri. Reka ngaho turi ku bujiji. Na leta yamwunganira kugira ngo ubwo bugoryi. Aha reka ngaruke Cyangwa ku kugira byo uvuze umwana ajye ngo ku yamuhereza igishoro ngo akihangira umurimo, none umurimo yawihangira ntari kwiga. Umubyeyi niwo mvuze, kugira ngo nawe abone uko Nyine uwo mubyeyi ubujiji akora, we akura Ubujiji akorera nuko amafaranga akanga kwizigama. Bwa bujiji Nese nyine we ajya nibwo kubyara umwana azi ko atashobora Oya. kumurera, ubwo nibwo bujiji akora Oya. bwo kujya kubyara umwana Kumurera no atazamusiga. kumurera. Oya, wowe ubyaraga ubishaka cyangwa birizana? Nese ubyara utabishaka? Ubyara agabyara. Oya, Imana niguhereza umwana wari ubishaka. Ubyara ubishaka. No. Wari wabona? Ubyara ubishaka, ndetse Oya, uwabyara ibyo tubive, ibyo Ntabwo ibyo wabyara tubive. ubishaka. Aba ari ubukene byanze Ubyara byakunda. ubishaka, iyo uri kuvuga ngo ushaka kubyara, ariko ubyara ubishaka mu byemere. Oya, byara utabishaka, no se ukeka yuko ari Njyewe ingumba? Oya, None ukeka si yuko iyo abantu umugore batabyara. Ingumba Bashaka babyara. Ishaka yabyara. Ariko kuko aba ari ingumba. Naho rero nyine nawe abikora atazi yuko biracamo. Umuntu nyine iyo umuntu ashaka Ariko nyine ni ingumba, ariko Tugaruke kubikora tugaruke bigacamo. ku mashuri, sigo kugira ngo umunyeshuri cyangwa umwana abuzwe uburenganzira bwo kwiga, biba byaturutse ku bukene bw'ababyeyi, si? Urabyemera? Nyine nibwo bujiji. Nose urajya mu ishuri nta minerval uzi ngo ngura irava? Cyangwa se Birava kuri leta, leta zibariye. Nyine minerval ni ikibazo. Ariko n'igi Urigomwa ujya ku Hanyuma, ishuri, nabwo urajya ibyo. Iyo leta y'uri kuvuga, Bikurane abantu bose baramutse bameze gutya, iyo leta yatera imbere cyatera inyuma? Nese iyi leta yo iyoboye ubwangu ku buryo Oya. yashaka ahantu ikora ku buryo abantu bose baratera imbere. Happy man. Ese ko wabonye ko corona yaje? Wabonye corona yaje? Oya, yashaka uburyo itaratera imbere. Ubu ho ntabwo ari abantu bari kubwirirwa amanywa nijoro. Hari ukuntu corona yaje, ukumva noneho bavuga ati guma mu rugo. Iyo guma mu rugo, hari abantu bagendaga nyine ku kagari bakaguha ibyo kurya, panite kwirirwa ujya kugura. Ese iyo si leta yabaga ibikozera, ari umuntu yabaga muri Nyine ni mu gihe nyine batari bari gukora, ni mu gihe batari bari gukora. Noneho reka. Oya, ni mu gihe batari bari gukora. Ntabwo bari gukora. Ntabwo bari bari gukora. None se umuntu utishoboye Muri lockdown nyine. utishoboye Perezida ashobora kuvuga ngo Abatishoboye igihugu nyine cyose leta yari mukibuze. yari Perezida ashobora kubibakura ko kuvuga nyine ngo batari igihugu bari cyose gukora. Abishoboye n'abatishoboye bose byari biri kubaho. N'abishoboye nabo kubera batari bari Reka, gukora ntabwo byose. bari bari kubasha. Bari kubibaha. Bose bari kubiha abatishoboye. Ntabwo bose babibahaye. Barabibahaye, bahaye abatishoboye. Ubwo nyine Ngo nyine bose Nyine ngo niyo mpamvu Nyine bari bashoboye kura nyine Umva, yuko leta bari ishoboye muri lockdown. uvuze ko ufite ikibazo cy'umwana utari kujya kwiga, bamukujyaniye mu ishuri, baraguha n'ibizagutunga kugeza uwo mwana Cyangwa se arangije. nataha. Ntabwo birashoboka. Ese ni ukubera iki leta buno ko inzara iriho? Ni ukubera ko yavuze leta Kagame Paul yavuze ati abana Ibiciro bagende bigabanuke. ni abana bajya batanga 1950. None se none leta buri ukumva itadu Yararyoye, yararyoye, ariko ntabwo yaje kubatunga iwanyu. Niyo mpamvu turi kuvuga ati ubukene nibwo nuko bwa mbere. yabu Nyine yaradohoye kugira ngo ujye ubona ukuntu. Na nimugoroba nawe uzarya. Ni ubujiji. Ubwo si 8000, urabizi buno ni mu nzu, ubwo si wabikora? Reka mubwire, si byo kugira ngo umubyeyi Ubwo niba n'uwo mwana niba yanagiye ku ishuri, umubyeyi akoreye icyo gihumbi, noneho wari ukuvuga ngo muri Kandi uwo mwana lockdown, barakenera dore ikayi. muri lockdown nyine ngo babuze uko Reka bigenza, akora icyo gihumbi, umuryango wose ujyeho anizigame. Reka mbwire wowe mubyeyi Umwana akora aranakerera ubujiji. n'ikayi n'amavuta, ibyo se Umubyeyi byabishoboka? kugira mbere y'uko ubyara umwana uba wamanje gutegura ati na sesi nzana amafaranga. Nta bibazo biza, nta kibazo biza, oya, nta kibazo biza. Ntabwo Ibihe ibibazo bibazo nyine ute? Ehe, mwanga gukiza impanuka yo wari wateguye. Wakora impanuka, ayo mafaranga wari warizigamye ukayakoresha. Ehe. Ehe, none si mu kuyakoresha yose yagashira. Yagashiranye. Utinduka utishoboye. Wahinduka Aribyo utishoboye, leta Ubukene ikagufasha. bibyara ubukene. Iragufasha, ariko ntigufasha igihe Ikabyara ubukene, leta ikagufasha. Ariko rero hari umubyeyi uba ufite ubushobozi, ariko akumva yuko umwana we atajya ku ishuri kandi afite ubushobozi bwose. Ariko uvuga ati nka njya mwana wanjye nzamuye yashange. Ngo tujye guhinga, ubwo si kuba umwana. Atari ubujiji. Oya. Oya. Hasi. Oya. Nyine Ni wowe ubujiji. nyine wowe Imyumvire ye ntabwo ukize we. Nyine Ukize izo ni ntabwo imyumvire mibi. Imyumvire mibi zikaba ubujiji. Banza Umva, wumve. oya, nyine wowe uri kumva afite amafaranga, we ntabwo ari ubukene. Tugaruke ku bakene, wowe afite amafaranga, tugaruke ku bakene. Arayafite. Rero N'umwana we yazana amuhereza n'ibizamutungo, wowe ni Cyane. umukene. N'uwo w'umukene hari ukuntu leta nyine Leta ikamwishyurira akajya ku ishuri. Akajya inamugaburira nimugoroba n'ababyeyi. Ikamugaburira. Muri weekend se. Ikamugaburira. Na muri weekend. Itamugaburira no si wa None se Uzibangane, iyo leta uzibangane. yafashe. Uzibangane. Leta nayo iramubwira ati nawe gerageza ukore. Nawe agakora. Nawe aragerageza, arakora icyo cyatanu kigaburira Ujya gukishyura umuryango wose. ku ishuri. Umwishyurira Hanyuma ishuri. mu rugo. No mu rugo hose. None se umwana ndi umugurira amakaye igihembwe cya mbere 13, No se oya, ikindi gihembwe akaba no se- ariwe uzakubaza no se amakaye. N'ayo makaye nawe leta nayo igiye yishyura ra. Amakaye. Utayishyura se? Irayishyura, irayishyura. Yishyurira wese, yishyurira. We Amakaye aha mu kagari, aha mu barakubwira buri kagari kwezi. Amashuri agiye gutangira. Nawumvishe ngo bari gutanga amakaye ku bantu batishoboye. Ni uko rero nta muntu agiye kuvuga ati ntago ni uko nta muntu atazi No ikibazo si bo, none si bo bazi bo bazi bo banga yuko kubivuga bo hari bazi igihugu kubigira. kitabura abakene, abantu batishoboye. Nyine abo bantu batishoboye nabo bagira ukuntu bakora, ukuntu bagakora ibintu, bagakora akazi Nk'ibi- ku buryo babona amafaranga. Babona ayo mafaranga si none ni Kandi gute? ubukene buba bwarabishe Ubukene bituruka ku arashaka bukene ayo nyine. mafaranga kandi arajya kugura ayo makayi, abura arasa amakayi arayajya. Nase nanirwa gukorera amafaranga utika ari bwo bujiji bwe. Iki ananiwe gukorera amafaranga utasaba amafaranga wowe yatoragura dore. Nase amafaranga ni ukuyatoragura. Wose- Washaka ukuntu ukora. Washa ute se, ute? Neza. Ni Nase ikibazo. hariya Ute se? yarabuze mani. Ihe, Hari example. n'ababagara bakabahera. Mbese ababuze akazi ni ukuvuga No ko si he yegora. Umva se, ababuze akazi ni ukuvuga ko Mugani ku isi kazi. ababuze akazi bose barapfuye. Iki? Barapfuye ko nta kazi Bariho, si bariho. ubukene no gupfa None bariho. si nyine. Ariko hari Bo bariho, ariko ntabwo None bivuze nyine ngo bariho, niyo mpamvu leta yarabafashije babaho. Oya, ntabwo ari leta. Oya. None si ni iki Ntabwo ari kandi? leta. Hari n'ukuntu Mbese umuntu ni byabafashije. Hari n'ukuntu umuntu w'umukire yiyeranja. akabona pe nta bushobozi afite. Wenda- Akamuhereza ibyo kurya ariko ntiyamuha Kuvuga aho amafaranga. ngo leta Nyine ubwo iragufasha. nibwo bwenge bwera Ubwo afite ni bwo ubuntu kuvuga ati bw'Imana. fasha. Ubwo aba ari ubuntu bw'Imana imugiriye. Nyine ubwo uwo muntu ujya kuvuga ati uwo ngo ujya gusaba amafaranga ngo mfasha ngo ndakenye, nibwo bwenge bwe. None iyo yagize ubujiji akananirwa Oya. kubivuga. No, aho ngaho wabwiye gusabiriza. Aho wabwiye Wagenda gusabiriza. ngenda akenyere mu amafaranga ngo umwana ajya kwishyura. Aho Aho ubugeni. No, wahita ubona ko biri kuvamo ifungo. Ubwo ugiye gukora business Abari yo gusabiriza. gusabiriza iyo ni Nyine ubwo nibwo bwenge, ubwo nibwo bwenge. Gusabiriza ni ubwenge bwo Mbese ubayinjije Gusabiriza noneho ni umwana akava mu ubwenge. ijuru. Gusabira ni ubwenge. Gusabiriza ni ubwenge. Butaba ubwenge. Hanyuma se kuba ubwenge, icyo gihugu cyazatera imbere. Ubu uri gusaba ubufasha ntabwo aba ari ubwenge. Cyose nyine nacyo cyagufasha kugira utere imbere. Ari ibyo si bazi ari ubwenge. Ah, ninde utajya kubikora? Ninde? Ari Ushaka ibyo rero amafaranga. bari abantu bose basabiriza bazaba bareka bakipfira bakicwa n'inzara. Hari abarimo gukora biriya Nibwo bujiji bwaba bubaye ubujiji. Rero babonye ukuntu baba basabirije bwaba Bariya basabiriza, basabirije, bariya ntabwo Wabona babarizwaho ukuntu bagira, niyo yajya mpamvu. None se umuntu urajya kumufasha Gusabiriza hari n'igihe ntagira aho unabona 100 abarizwa. ku munsi. Impamvu Hanyuma icyo gihe Ntabwo ejo witeze bajyana mu amafaranga. Umva sido bariya basabiriza ntabwo bagira aho babarizwa. None si Wowe ubwira. Bariya ntabwo bafite aho babarizwa. No wowe ufite aho babarizwa. None ugiye gusaba. Batagira si baragira baragira. Barahagira. Baragira. Wamusaba intangamuntu se akayikwereka? Atayikwereka. Yayikwereka, yayikwereka, yayikwereka. Wapi? Ntabwo waba ufite indangamuntu ngo ujye gusabiriza wapi. Yayikwereka. Wapi? None se ubu ureba ngo biriya byacitse amaguru ngo si yajya mu kazi, rero agomba kugenda bakamufasha. Nyine ibyo ni Ibyo nyine byo turi kuvuga nta rangamuntu yabagira. Abayifite, abayifite. Abayifite, abayifite. None si kuba we ari ikimuga, we abyuka Abyishimiye, wapi? We ni ubumara afite. Wese ufite imyaka iyi Ni ubumara. aza Cyane afata ubukene. irangamuntu kuko yajonjora kandi Ubu yavuze ushatse kuvuga ko wowe n'ubukene ari ubumara. Ushaka kuvuga ko n'ubukene ari N'ubukene ubumara? ni ubumara da. Niko ushatse Ubigiramo kuvuga? ubigiramo Ubugiramo uruhare, uruhare nibwo Kugira ngo bumara ubukene nyine. ugiramo uruhare. Ubukene urabwizana. Niwe ubyishimira kugira ngo ugire ubukene. Wowe ntabwo Nawe rero nyine ntabwo ari ubumara. Reka nanjye Ntabwo ari nkubaze ubumara, rero. bimenye ko Nyine rero kugira utishimire ubwo bukene, kugira ugire ubukire urakora cyane. Urakora Uko cyane sivuye. miliyoni ubu se uzakora ese Leta yaguhereza miliyoni, nta kantu ufite wenda k'ingwate y'200,000, yaguhereza miliyoni iyi. Hanyuma abantu bose bameze gutyo. Ni urugero. Ni nyine leta iyo ibonye imeze ityo ihita ivuga ati: "Reka tukwifashirize, tukuremere." Ari ibyo abantu bazi. Byabaye. Nyine bakubaka Ahantu navuye. Urabona ugiye kuvuza wamurekere n'igiceri cy'5, kubera ko bateza nyine ibyo afite byose bakishyura, agasagutse Kubera ko nyine akayamuha. n'aba ari abakene. Nyine Ariko nyine baramwima. umuntu ajya kuguza afite icyo aratanga amenya. Hanyuma uwo mukene afite akivuye. Rero uwo mukene rero iyo agiye kuguza leta ikabona nta kintu cyafitemo ingwate, Iramufasha. iravuga ati: "Reka tukuremere." Babanza Abana nawe nyine. byigeze biba. Kugira Ubanza bakugira kwerekana n'inama. None se ukeka ko k'iyo banki yo, iyo banki ibitabika abo bandi bantu, ntabwo ibibikiye abandi bantu? Iri gufata. Rwose umuntu Ko turi kuvuga. Nose umuntu yaza kubikuza akavuga ngo twafashije abakene? Ibyo se wabimubwira? Ese wabibwira? Yarabikije. Reka niba wahaye ngo Urabikije usanze amafaranga. Bayafashije. Ntabwo ari banki ifasha, kuko ni leta ifasha. Nose banki na leta bihuriye? Ntaho bihuriye. Nyine. Ntaho bihuriye. Banki Nyine aba ari iy'umuntu. niyo mpamvu nayo ndi kuvuga ati hari ukuntu usaba inguzanyo, maze leta yabona ubayeho nabi ikavuga ati: "Reka tukwifashishe." Wajya muri Ntaho za banki byigeze. populaire, wajya muri banki populaire. Ndetse banki ya populaire ni leta. Iki? Ko buri muntu wese ku giti cye abitsamo udufaranga tw'isaha n'isaha yadukuramo. Gisanisa, maze wowe ukajya gusaba ingwate. Wowe ukajya gusabamo ingwate, banaguhuragura. Bakayigufasha. Baraguhuragura. Mbese iriya banki nyine niyo leta. Murage imbabazi. Ndi kuvuga ati leta niyo ifasha, ujya gusaba inguzanyo maze bakayikwima kubera ko nta ngwate ufite. Maze noneho leta yakubona, yabona ibibazo Yakubona ufite. Leta yabona ibibazo ufite ubundi igahita ikwifasha. Yishingikirije. Mureke mbabazi, ni ukubera iki leta kugira ngo idufashe biva mu gutanga imisoro, nka kwa kundi abantu bavuye gucuruza bagatanga imisoro? Iyo niyo leta ubundi ni Iyo misoro abaturage. wayitanga Leta ni ukubona icyo abaturage. kurya ugiye Nyine gutanga imisoro. yakamenye ko leta ari abaturage yadufasha kugira ngo tuyitunge nayo. Kuba ari abaturage ntibivuze ngo uragenda urungurumbukire ngo bagufashe. Tuvuga ku bukene rero Uri n'umukene baragufasha, ariko ntibivuze ko baragufasha ubuzima bwawe bwose kugeza igihe upfiriye. Ntabwo bishoboka. Bwa mbere, dore ubwa mbere. Reka mbwire. Bagufasha. Iyo abonye leta, iyo ibonye ikenye cyane byaranze, hari n'ukuntu igiye ivuga ati: "Reka tukuremere," ukabona iguhaye inka. Kuremera. Iguhaye inka, ukanywa amata, ukagurisha amata. None aha ngaha ugakuramo amafaranga Abariya abandi. Cyangwa iyo ngasi. Nyine yego, nyine ibyo ni ibi biragufasha. Ufite nde uzoroza? Cyangwa se ubwo bwatsi bw'urajya ntabwo uragura imitungo. Kugira ngo leta Nese wabona umuntu wo bayihaye ngo ayange? Ntabwo wayaba. Nose reka Ntabwo nkubwire. ari iyawe. Ifite akamaro. Nibiraka.